umujyi wa Goma utangiye gusatirwa n'intambara. Umva rero bimeze kuri habaho ibintu byo gutera abaturage ubwoba rimwe na rimwe, hakabaho no gushaka kubakanga. Yego. Sinabwo bwa mbere FARDC yarasa mu baturage. Igisirikare giteye kuriya kuba cyatangaza ibinyoma ntabwo ari ikintu gitangaje. Ikindi cya kabiri kuba uyu munsi baragiye batakaza ahantu hamwe na hamwe, bikarangira Mbeneturayo igenda igaragaza ko yari kuko ni bashobora kwerekana amafoto y'uko bakiri ahandi. Ahubwo Mbeneturayo ihita yerekana ya agenzi ikerekana mwene n'abahawe n'ibyangombwa byawe. Amakuru umwe aravuga ko baba bagezemo abarwanyi ba Mbeneturayo uburyo ruberwa ni muri Amerika n'uburyo bahuye hariya ari perezida wa Repubulika y'u Rwanda ati mwari amasengesho nawe yatubwiye nk'umuntu w'umunyamasengesho kuba ari umuntu w'umukristu cyane. Yego. Olije wiriwe. Komera cyane. Uyu munsi wirutera. Meze neza kabisa. Ukwezi kwa kabiri iyo umuntu ageze ku itariki ya kabiri biba byarangiye. Yabigisa no mu kwezi kwa mbere. Muri bene wacu hakurya hariya ndabona noneho Juventus bayishinja ngo kurasta Goma byakomeje. Bagiye kuma bumva kikubisana mu rugo rw'umusaza gikomeretsa nyine bari abantu babiri bakomeretse. Abaturage bigoma ibyo bumviraga hakujya bagira ngo babifata nk'ibisanzwe nabo ngo birabashyikiye. Nubwo gusa ikigaragara buriya urebye usesenguye neza no kwimirwana ari birasatira Goma cyane noneho. Nicyo bisobanuye. Bimeye ni uko imirwano ihegereye. Mbonye Njike Kayiko abivuga ubona afite ubwoba mu itangazo. Ubusanzwe nabonaga Nuza Njike Kayiko avuga shyira hanze itangazo kuri yavuga ubona ntabwo bafite, ariko uyu munsi rwose niba ari uko wenda ubona intambara cyangwa Goma yagoswe simbizi. Oya, rumba icya mbere bazi ko Goma yagoswe, bazi ko Saki yagoswe, bazi ko biriya bice by'epfo na byo Juventus baje kubigeramo. Yego. Ariko ugomba kuba ibisasu bimwe bishobora kuva ku bitwa Goma n'abatoje babaho bagatangira kumva ibyo bisasu. Kandi ikintu cyerekana ko umujyi wa Goma intambara iwusatiriye. Ni ikigaragara ko Goma ko iri andanje umugani wawo cyangwa iri andanje iri andanje kumva bira n'ibisasu biremereye ntabwo ari n'amaza asanzwe. Yego. Nitujya kureba se turabona biriya kiriya gisasu bamwe tukurikije amakuru aturuka mu baturage ngo gishobora kuba cyaturutse ahitwa Rusayo mu birindiro bya Wazarenda, aho Wazarenda ngo yabikoze kubwo kwibeshya. Oya, ibyo mujye nakubwiye ngo ari Wazarenda bafite ziriya ntwaro, ari FDR irazifite. Bashobora kubaza rero nyine bakarasa aho batashaka kubaza bikarangira biguye mu baturage. Yego. Kandi ikintu gishobora gutera ikibazo kuri leta ya Congo rero kindi ni uko kubambura ziriya ntwaro bari abantu babaye nabyo binagoye cyane. Yego. Ubu babaye intwaro ziremere kandi kuzikontorora bizaba ngoro. Ariko nanone bishobora gukorwa mu rwego rwo kwihimura kugira babone ibyo babeshyiraho mu ventru, cyane ko intambara iraba mu ventru igashyira hanze amatangazo ahuruza ahamagarira amahanga ibibi FARDC iri gukora n'ihuriro ryayo, ariko hakabura ibyo FARDC ishinja mu ventru. Ati nabwo bwa mbere barasa no mu baturage, sinabwo bwa mbere FARDC yarasa mu baturage. Ariko koko si ubwa mbere muri Goma haguye igisasu, ndibuka ko kigeze kigwa kuri stade bakavuga ko ngo umusirikare wa FARDC yari kuri dodane afite RPG ngo agakanda mu mbarutso iragenda. Ubundi se biriya bibaho?
aya aho okay bira imanuka irashoboka imanuka ariko nanone ntabwo bikunda kubaho yego ariko nyine byo muzira ngo barasuka barama ari abantu b'igisirikare kidapfa organizasiyo kuba igisirikare nka kiriya kitari byo na organizasiyo birashoboka hari n'abavuze ko kiriya kisasu nubwo cyaguye umugunga ari FDLR yashaka gupima uburyo izarasa mu Rwanda ikora nka ese aya ntabwo ntabwo nabyemeje urumva kandi turacyashakisha amakuru hirya no hino yego kugeza ubu ngubu nuko amakuru ariyo aturuka hano nuko bavuga ko ari byaturuka mu bintu bya wazarenze yego FARDC yari yaryumyeho ubwo M23 yafataga iriya misozi ya Muremure na Kagano ariko bagenda uyu munsi babitangarije muri iryo tangazo bashinja M23 bisobanuye iki ahora urumva urumva leta ya Kongo cyangwa FARDC nacyo irimo kuvuga usanga aho abavuga ari bari abantu bakora propaganda ya Patrick Muyaya yego ariko nyine kubitangaza uyu munsi ni ukwemera nyine ko barimo kugenda batakaza ibirindiro bimwe na bimwe ese bakazabona wenda kivu yose noru kivu ivuyemo bakaba ko mwatubeshaga mu murahana none bimeze gutya yego no gutangira kwemera defaite rimwe na rimwe nabo ndabo bo bakabyita ngo bakoze repri generale cyangwa repri strategique yego ni ukuvuga ngo ntibatangaje ko batakaje Muremure ndetse baryumyeho bisa nk'aho bibereye urujije abaturage ariko uyu munsi babitangaje ko ari we M23 yarasiye urumva hamwe bagira ikinyoma ahandi bakita amazi nyine ongera kukubwira ngo igisirikare giteye kuriya kuba cyatangaje ibinyoma ntabwo ari ikintu gitangaje ikindi cya kabiri kuba uyu munsi baragiye batakaza ahantu hamwe na hamwe no bikarangira M23 yo igenda igaragaza ko ariko bo ntibashobora kwerekana amafoto y'uko batiri ahandi amwe M23 ikayerekana ya ageze ikerekana umwe n'abahaguye n'ibyangombwa byabo cyangwa uyu munsi ni ukwitanga na ngombwa wabitanga twavuga ati isaha n'isaha M23 ishobora kugaragaza imfungwa yafashe yego reka tuba tubitangaje hakiri kare wenda abaturage baba biteguye bumve ko nyine byarangiye nta kindi twakora biraho isura cy'umuturage uri Goma niba iriya misozi yafashwe nkuko nabo babyemereye isura yo iyo dukwiye kumuha ni uko nta mutekano ntabwo arinzwe na FARDC niba baragiye babirukana muri iyo misozi yose se uyu munsi ikaba isasuka urimo biragwa muri Goma wumva umuturage hariya abuze ubwenge yatangira gushakana abagiye ahubwo nibyo binabaye nyuma y'uko ubutegetsi bwa kenshi bwa Goma butangaje ko busabye iriya sosiyete ishinzwe abinjira n'abasohoka yo kuri duwane kugitangaza abinjiye buri munsi n'abasohotse binjiye n'abinjiye muri Goma baturutse hirya no hino n'abagisohotse mu gitondo na nimugoroba atari n'abaciye ku mupaka n'abaciye n'ahandi bose bishoboka mbonagoye cyane ntabwo bishoboka ku mupaka bya umutekano kuko amazi yarenze ubundi ngira ngo ku mupaka byashoboka ariko ahandi ntibyashoboka ahandi ntibyashoboka ku mupaka kuko n'ubundi iyo byabisaba ngo ube ufite ijeto cyangwa ufite resepa cyangwa pasiporo ariko ahandi ho byagorana buriya nyine kigaragara mu mujyi wa Goma ibyaho twaburira abantu kutahagenda nk'ibisanzwe muri ubu ngubu na sekiriti hari ntabwo abantu bapfa kwishora ntabwo abantu bapfa kwishora intambara uyu munsi yiriwe ite na usibye gukoresha indege no kurasa ibisasu birebire nta ntambara imbonankubone yabaye ku butaka bahatinye nanone bahatinye wenda bumva barimo kuvuga ngo bagiye gutegura migana ibihumbi ijana ngo zizaza ku Rwanda ngo niyo n'ambasadeka yabagiriye ubundi se izi yari akoze irenze ibyo bihumbi ahubwo ndetse n'ibihumbi magana abiri ahubwo se ntibizaba bya bindi byaba ubwo niba tuzabyita imbwa nyinshi ziri kuyobya abahigi ahubwo bizaba gatoma ibuguru ibihumbi ijana muri kariya gace rero ngo ibihumbi ijana ugereranyije n'abaturage baba bahatuye ubwabo
yego. nubwo Goma yari ifite abaturage miliyoni, abaturage miliyoni ukaba ufite abasirikare ibihumbi ijana, ugiye abasirikare. Ubundi se ushoyemo abaturage ibihumbi ijana wasigarana ingabo zingana iki? Urumva rero ni ukuvuga ngo natokongera ariko nikwereka ko igisirikare kiri maroganize ntabwo bafata abasirikare ibihumbi ijana ngo bajyane ku rugamba, kereka wenda bazaba ari abasivili bambaye imyenda ya gisirikare bagiye kuhashyirirwa. Ya mbona narakore ziri mu Burundi bagiye kuzanayo nabara barimo gutraininga bose Yego. abazanye bazahashyirirwa. Ubwo si waba ari nk'umuvuno wa Sadeke kugira ikomeze irwane yibereye inyuma? Amafaranga yinjiye Kandi irwanire inyuma y'irasanira. nabo baraba ntacyo bazamara rwose, ntacyo bazamara se usibye kuza kuhatakariza ubuvuga. Ariko ngo mwesohongeye haraswa igisasu. Mwesohongeye haraswa igisasu nubwo nta bantu cyangirije. Ariko nunga y'umuryango mpuzamahanga Defense of Social kubera bera bisasu birimo kuraraswa yabaye ibizindiro byayo yabizanye iki cyabaga cyangwa se ibyo bikuru byayo ubu nigaragaza yesomo iki cyangwa ariko kuguma ku bitaro byaho kugira ngo ikomeze ifashe abaturage babo. Bivuze ko umuryango ukomeye nk'uwo, ivuriro rikomeye mpuzamahanga ryavuye mu bice by'iyo mweso bigaruka mu bice bya Muventura, noneho biri sekirize. Ono mweso n'ubundi ni muri zone ya Muventura ariko kubera ko FDR yari ihari muri za Nyanza rero yego hafi ya za Kacyiru urumva barabasa kuri mweso buri munsi ngo se ko banacakiranye iyo hirya za Nyanza ari urumva ariko barabasa muri mweso urumva MCF yabyawe n'uwakwica n'iya kicaro kuko umutekano wenda uba wiso uri mwiza kurusha uri mweso bakagera n'ubundi bakomeza kuvurira abaturage bakomeretse imweso mu bitaro. Ariko biratanga isura ko zone ya M23 iri sekirize kuba batagiye muri ibyo bice byo hirya ngo bakomeze hirya ahubwo bakagaruka hino. Oya isekirize cyane usibye na MCF n'abakongomani bajya barabizi nabo ubwabo. Na Kayiko arabizi na Kirumwami. Oya na kisekete barabizi bazi ko iriya zone urumva abaturage barimo n'imwarebye bajya bakora imyigaragambyo bakavuga ati yaba hano hazaga abarwanyi ba M23 nibwo twahumeka. Abangani bisambo nabo kutwiba ubwo umuturage yatangiye kuvuga ngo tubona barimo kugereranyirizwa ngo n'abarwanyi ba M23 kandi abafite amakuru y'abo barwanyi ba M23 mu bice barimo. Yego. Naganiriye n'umuturage uri mu bice bya Mushaki ahakontrolwa na M23 ambwira ko abaturage ba abacuruzi bafite amakamyo atwaye ibicuruzwa batakirara muri Sake ahubwo bajya gucumbika muri zone ya M23 y'Umushaki kuko ariho hizewe. None nijya urumva urumva ari ingabo zirenga n'ibihumbi 300 na 350 izo ngabo ubwanyu bari amabandi niba ibihumbi 40 bari amabandi ibihumbi 100 bagiye kuzahazana. Noneho urumva aba bantu bose nta musirikare w'igihugu ugifite n'agaciro imbere ya za FPR na za Nyatura na n'indi mitwe yitwaje intwaro aho kugira ngo rero arara aho hantu adafite umutekano yajya kuri aho yumva yizeye kandi M23 ibwira abantu ati nimuze muri zone zacu muze mu kazi bisabwa ko byibura umutekano wanyu urarinzwe. Yego. Kugira ngo wabonye amavuda amwe n'amwe abarwanya ba M23 bagana hari abatajya bavuga ati ntihagire umuntu ukwemereza ko azwi tubwirwe ko tubikemure. Tubaha buri kimwe cyose bakeneye nta mpamvu yo kuza gutwara ihene cyangwa ibigori byawejeje. Yego. Urumva rero ari ukugira ngo ababwire abaturage ati mwebwe nimukore imirimo yanyu ibindi mu biturekere. Ese M23 kudarangwa n'iyo mico nuko bagaburirwa bagahaga bahabwa buri kimwe bakeneye cyangwa nuko badafite umuco w'ubururumba? Si ukugaburirwa bagahaga ni ukuvuga ngo bafite intego barwanisha. Yego. Ntabwo barwanira gusahura abaturage, ntibarwanira kwiba abaturage, ntibarwanira kurinda abaturage n'ubutaka bwabo aho bavukiye n'uburenganzira bwabo. Ntabwo yuko wajya gusahura umubyeyi wawe cyangwa umushiki wawe cyangwa umukoroni. Yego. Cyangwa umuturanyi wawe mwaturanye mwakoranye muziranye ntabwo bishoboka ibyo ngibyo. Ngo mu misozi ya Ngungu ndetse na Rubaya ngo abazarenda batangiye kugenda bahunga gake gake. Oya
kumeje warahuye n'uyu munsi bahuze bahurubaye bahurubaye batangiye guhura uyu munsi cyane kuko nabo amakuru maravuga ko baba bagezemo bazanye abandi wese ariko ntabwo ari abakonfirme yego nta hantu biravugwa ariko abatoje batangiye kwahunga za FPR zaho n'imiryango batangiye kwahunga baravuga ko ngo mu gikuyu sini bari mu gikuyu cya General Nde ndetse no mu birombe bya Mwangacucu bikuyemo rwose aba bazarenda amakuru arahari ariko kuba batarawa confirme cyane nani nabo yatangaza ukuri kutaramenyekana neza gusa ijyanye n'uko guhunga guhunga byo biroroshye kubera ko uhita ubona abantu barimo kuza bakubwira aho bavuye yego urebye wazarenda isa nkaho yarishingiye kuno kuri biriya birombe kubera ko niho isa nkaho yakuraga amafaranga urabona biriya birombe byagiye byigabizwa n'abaseninga n'abitwa bandayishimiye ibirombe M23 nimara kubikura mu maboko ya bariya wazarenda nticika intege irajya mu baturage abaturage nabo bagiye kuzamurwa n'injira muri biriya byaro byaho na za sidi kimu cha wiki njira mwai za na za kisangani nivere hoya hoya nini ya wala watu wa jani za mburu hawi za janana iza gili mpiviti nama uye kujira mdi washiru shakishi kitu unga mwana hince kiti za itifata urundi kwa yeko na uwa za iyo na waza iyo na uria watu wa jomri noti wa zabaru kucha uga toya hawi za jani wazo njira guwa nakaza na nani ubwo ntambara ntizaba igenda isanga kisekedi kuko naho hanga naho muri ibyo bice hazarimwe imitwe yo kwirinda abaturage bazakakuza bonye babwire Doroteo kubera ko bagasanga yarababeshye fata umuturage wenda uyu munsi wenda uri Kisangani wenda ameze neza ntibakunaneza nta kibazo cy'umutekano gihari cyangwa wenda uri za Maniema ejo wenda abone izo FDL zamanutseyo zitangiye gutwara inkoko amatungo y'abaturage zitangiye guta abaturage bazana imyigaragambyo bavuga ati abantu Tshisekedi yatwohereje ko mbona bagiye kutumaraho ibyacu yego cyangwa nabo batangiye kuboneka umutekano muke ntibizanarangira nabo baremye imitwe y'ubwirinzi yabo cyane rwose none se ubundi umuntu yaza afite intwaro kwicira umuryango wawe bituma wowe nawe udashaka ikintu cyatuma wirinda cyane ko ariho nanga koordinateri wa Alliance Fleuve Congo avuka urumva za Zaire n'indi mitwe izahita izamuka cyane rwose ni ikigaragaza ko nyine Congo iri andanje oya Congo narabikubwiye iriya mitwe bakreye niyo izabatera ikibazo gikomeye cyane pese kuko kuyikontora bizabagora yego imitwe y'ibishatsi kagasana hagati yabo iyi shatsi irasa abasirikare ba leta iyi shatsi umusirikare kubishatsi umusirikare tanavuge yego icyo gihe kitari mu kaga gakomeye tugarutse gatoya mu mujyi wa Goma ejo tuganira nibwo wavuze uti M23 yirinda kurwanira muri ya mijyi kubera imwe abaturage kugira ngo wazarende FARDC FDLR RSADC n'abarundi na Wagner cyaba cancuro batica abaturage bakabigereka kuri M23 ikira kibombe cyatewe ntabwo yaba ari muri ubwo buryo bwo kugira ngo bashake uburyo babigenza bica abaturage wenda kubera kuri M23 yanze kuhaza ngo bakore umugambi wabo abo byose birashoboka ariko buriya impamvu nanze kukivugaho cyane ni uko nanjye ndacyakurikirana amakuru mfite namwe namwe ya agaragaza ko cyavuye muri iriya zone ya Bazarendo yego dushobora kugitera mu baturage kugira ngo ubyegeze kuri M23 utangire kuvuga ko yatangiye kurasa mu baturage kugira ngo byitwe bimwe by'intambara ariko reka uko iminsi iza kuza tubaza kumenya amakuru neza mu buryo burambuye kuko wenda uyu munsi ni kimwe ejo ndazagwa n'ibindi abanyeshuri ni bajya bihishira n'aba experi baraza bagapima bakamenya ibisasu ni iby'izihe mbunda abafite izi mbunda ni bande yego nibyo kuba wamenye ngo iki gisasu cyavuye angahe ibintu biba byoroshye ariko wakwibaza ukuntu cyahaguye FARDC ikavuga mbere ikanavuga cyane kandi ejo bundi iherutse kurasa ikindi gisazo muri Sake igasa n'ibiceceka ikandika gusa ariko ntikore video ntikore itangazo riri public
ariko buriya ikigaragara nakubwiye ni uko umujyi wa Goma utangiye gusatirwa n'intambara. Urumva rero bimeze kuri habaho ibintu byo gutera abaturage ubwoba rimwe na rimwe, hakabaho no gushaka kubakanga, yego, noneho byose bagashaka kubyegeka kuko barimo kurwana kugira ngo babwire abapolisi ngo muhaguruke noneho muze murinde umujyi. Yego, rimwe na rimwe ugasanga nabo bagiye no kubaha n'intwaro ahubwo, ariko bishingiye ku kinyoma. Aba bayobozi bayoboye ubutegetsi bwa gisirikare buri Kinshasa bwo ntibushobora nako buri Goma ntibushobora kubikora nkana kugira ngo bubone icyo bwitwaza bwimura ibiro cyangwa buhunga Goma. None se mu Rwanda muri 90 Abdelimana ntiyari arasa mu mujyi wa Kigali akavuga ngo inkotanyi zahageze, akavuga afata abaturage b'inzirakarengane ngo nidupfe akajya kubafungira kuri stade regionale. Yego, nabiriya babikora rero kugira ngo wenda wa mugani wawe bavuga ati Goma nta mutekano ifite, reka twimure ibiro, twimure n'aho twakoreraga tube tugenda muri Kivu y'Amajyepfo. Yego, ariko nyine aho babigana ku rundi ruhande kwimuka ni uko babona ko hantu harimo harasatirwa n'ugire ngo nta kindi kindi, ariko bagashaka wenda kutashaka kugaragaza ko barimo baratsindwa ku rugamba, ariko ushaka kwerekana ko ahantu umutekano utameze neza, ariko umuntu umuturage uzi ubwenge cyangwa wabisobanukiwe ngo ahita abibona aho birimo kwerekeza. Cyane ko ngo bakunda gutanga amakuru kwa Kisekedi bamubwira ko batatsinzwe ahubwo ngo babanze kurwanira mu baturage. Nyine rero berega Goma na Kinshasa ni kure cyane, mu bintu bishobora ntabwo ari ibintu byoroha n'iki ntabwo yamenye ibihari rwose, amakuru wa mpaye ari yose ntiyaje n'ibyarebyo. Bazabibwirwa no kubona umusaruro w'amabuye baboherereza ugabanutse cyane rwose, aho yamubaza abazayibona batakiri inkura mu byo bahavuye bazawukugwamo mu buryo bw'ubufindo rero cyane rwose. Uyu munsi abantu barimo bayikurikirana amakuru ari kuva hirya no hino, ndetse menshi akaza cyane amakuru y'intambara urabiza y'ibihuha niyo agenda ari menshi cyane. Uyu munsi abantu badukurikiye n'abandi bakurikira by'umwihariko aya makuru kuri social media turababwira ko urugamba ruhagaze hehe, rugeze hari indi uri gutsinda. Uyu uko urugamba rumeze emuveni turimo zo kwirukana abasirikare ba leta mu bice by'ishyaka, nabwo kwirambara yabaye nigana muri sidiki biriya bice bya Minova kandi iriya misozi miremire yose yazaye ishasha muremure za Mungu yaraje kuhafata za Murambi, yego, kujyamo kubajyamo pozi nyingi ni ibisanzwe no kugira ngo abantu bongere biyegeranye nanone. Bikuraho ko bifata kugira ngo utanari igakoresha imbunda ndende n'imikarasa wenda mu birindiro rimwe na rimwe by'abarwanyi bayiriho cyangwa se mu makarasi y'abaturage kugira ngo yerekane ko igihari, yego, igaragara no ku rugamba yo leta irimo irarutsindwa imaze gutakaza ahantu hanini cyane. Reka dusoreze kuri iyi ngingo, Afurika y'Epfo iramagana jenoside iri gukorerwa abanyepalestine cyangwa se abanyegaza ikorwa n'igisirikare cya Isirayeli, ariko nayo ikaza kwifatanya n'abajenosideri muri Congo, biragaragaza iki? Ni inyungu z'abantu ku giti cyabo, ni inyungu za sino ni amafunda Afurika y'Epfo abiciye muri SADC akaza gufatanya na Kisirayeli narakubwiye ari ibuye ry'agaciro rinakora. Yego, ariko urumva Afurika y'Epfo niyo ikuza kwifatanya na Congo mu gufasha zera FDL gukomeza kwica bariya batutsi bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda muri Congo. Yego, ariko ikiza kimwe ni uko uyu munsi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu munsi cyane bashyize mu senateri yatangije umushinga w'uko Leta ya Amerika ikwiye kubwira Leta ya Congo bakagira bakajya gushyigikira bakemera ko muri Leta ya Congo barimo kubera ubwicanyi bushingiye ku kumara Abatutsi. Aho banavuga ko Amerika yashyiraho intumwa yihariye ishinzwe kubikurikirana, urumva kuba yabivuze byatangiye kumvikana muri parlema yaho cyangwa umutwe w'inteko ishinga amategeko cyangwa wa sena, ni igikorwa gikomeye cyangwa n'indi ntsinzi ku rubuga rwa politiki. Yego, aho kugira ngo amahanga asinzire nakanguke, ni intsinzi ikomeye cyane buriya
na defente kuri leta ya Kongo. cyane ko biza bikurikira ibyatangajwe mu mwaka washize mu mpera z'umwaka ahubwo muri 2022 mu mpera zaho mu kwezi kwa hagati mu kwa 11 aho uriya mudamu ukuriye ibyo kurwanya jenoside muri ONU yatangaje ko muri Kongo bigaragara ko hari kubera jenoside. Cyangwa we yarabitangaje ariko ibyo mvuga ngo ikiza ni uko uyu munsi noneho n'abanyamerika urumva abanyamerika ni igihugu gikomeye mu rubuga mpuzamahanga. Yego. Kuba uyu munsi byatangiye kuvugwa mu buyobozi bwabo nabo baramura n'abakanguka bavuga ati ariko wakugira ngo dukomeze dushobora kuba turi muri Ukraine no muri Gaza ariko muri Afurika ahandi hantu harimo kubera ikintu kimeze nka jenoside. Yego. Dusabye twagikurikirana kugira ngo tumenye ko bimeze neza nubwo baba babiga kumwe batari gukurikirana by'umwihariko. Yego. Ariko mu byavuzwe ni ibintu bikomeye cyane kandi byiza. Birahurirana na rya jambo ry'umunyamabanga wa M23 Benjamin Mbonimpa wavuze ati inkiko mpuzamahanga zizabacira urubanza cyane rwose cyane cyane ababwije ukuri ari cyo utamuzeho nabonye abakongomani bahagurutse basizoye babonye nuza uyu Ruberwa. Yeah, urakoze cyane. Azarias Rubegwa muri Amerika yagaragaye ari kumwe mu masengesho Perezida Kagame yitabiriye yari yatumiwemo yari yicaye ku meza iri inyuma ya Perezida Kagame. Abakongomani baritiranye ibintu cyane bidafite naho bihuriye nabonye ari abo bita bari muheto muhizi abo bita bakarera abo bita bakobere n'abandi ni tretre n'umugambanyi. Nabaga bakwiye kwegera ngo ubutabera ngo bukwiye kuba umubaza. Nabo ukibaza icya mbere Ruberwa muri Congo niwe uhagarariye nuza reka nite ngo nyine inteko nkuru y'abanyamasengesho yatumiwe mwari y'amasengesho. Yego. Na Amerika nitegura y'amasengesho buri mwaka. Yego. Niba ayinjiyemo akabona na perezida baramutumiye ku giti cye yahita asohoka se cyane ko batagaragaye bari kumwe kandi ko atagiye ku butumire bwa Perezida Kagame. Buri umwe yatumiwe ku giti cye. Ubusugiye mu kiliziya ukabona umuntu mutavuga rumwe wahita usaba kukagenda kuko umubonye ntibishoboka. Ariko nyine bakongoma nibo bafite ukuntu bashaka kuruza ariko nawe bihure namba nibyo nagira ngo binasobanuke uburyo Ruberwa ari muri Amerika n'uburyo bahuriye hariya ari perezida wa Repubulika y'u Rwanda atumiwe muri amasengesho. Kuba nawe yatubwiye nk'umuntu w'umunyamasisi kuba ari umuntu w'umukristu cyane. Yego. Kuba babahura n'ahantu bihuriye na politiki namba nawe bihuriye na politiki. Uyu mwuka n'ayo magambo yabo hari icyo byahungabanya kuri Ruberwa aramutse agarutse muri Congo. Birashoboka ko uri abakongomani buriya cya mbere buriya nawe ntabwo ari muri politiki nawe ntabwo ari umwana muri politiki n'umuntu mukuru kandi politiki arayizi. Kuba nawe kujyayo yagiye leta ibizi yego no kuba yabo urabona uri na perezida w'u Rwanda cyangwa n'abandi bantu mwari amasengesho zifite intego zabo za ambasade n'ibiki nawe yabasobanurira nta kidasanzwe ikibazo wenda ari abihuye na politiki ariko ntabwo ihuye na politiki ariko abanyekongo bashobora kubyitwara. Birumvikana usibye ko n'ubundi bitwaza ibyo ngibyo ikintu abantu bakwiye kumenya ejo bundi ngoma abasenyeri b'u Rwanda n'abakongo n'abarundi ntibahuriye mu masengesho bajya kuvuga zira mu mbwire mu nkambi ya Kanyarukino. Yego. None kuki batavuze ngo wowe musenyeri kwa wowe na musenyeri w'u Rwanda uri umugambanyi nawe n'ubundi muri kongo ngo bamwirukanye urumva nawe bihure nyine no gushaka kuvuza na politiki ariko na niga na cyane ko n'abamuyaya n'ubundi usibye ibyo uyu munsi haje ku katotsi n'ubundi nabo bagiye bifotoreza kuri Perezida Kagame bishimye cyane. Urumva abantu nabo babashubije kuri social media berekanye umuyaya ya selfie yifashe ari kumwe na Perezida w'u Rwanda. Yego. Ubundi berekana Tshisekedi ari kumwe na Perezida w'u Rwanda. Ubundi berekana umudamu we uriya Nyakera ari kumwe na madamu Jeannette Kagame. Yego. Aba none se Ruberwa nawe ko none ubu rwana rwa rwa ni cyane ari bere ku yandi meza nuko uwafotore nyine ubwo nawe yaje. Bavuga ko ngo umuntu yakunda kuvuga umuntu cyane ari uko aba uwo muntu amutinya kandi amurenza afite ibyo amurusha byinshi bishatse kuvuga ko
iterambere ry'u Rwanda ndetse n'izina rya Perezida Kagame ryubashywe ku rwego mpuzamahanga ari byo bituma Kinshasa imuhoza mu kanwa. Impamvu bamutinya ni iki? Impamvu bamutinya ni uko bazi ko u Rwanda n'Abanyarwanda bamukunda, kandi bakaba bazi ko u Rwanda yarukuye kuri zeru abigeza hageze ubu aho abigeze ubu ngubu byihuse. Yego, uyu munsi rero u Rwanda kikaba ari igihugu udashobora kuvuga uzafatika ariko ushyiraho ko nguwo ushyiraho n'u Rwanda maze wazumva ati iki gihugu na runo Rwanda baravuga ngo tutajya kubana bishoboka, urabye kugatabona ko bidashoboka. Yego, ariko ngira ngo Perezida Paul Kagame u Rwanda nubwo ari ruto ariko abarimo bo ntabwo ari bato. No muri bino muri zino nama zikomeye za bino bihugu bya G7 biragoye ko batumira, byaba ntibatumire Kagame. Oya, nuko bazi ko afite vision, afite n'umuvisionnaire wa mugani nk'uko yabivuga. Yego, afite intumbero, afite icyerekezo, usibye no ku Rwanda ni kuri Afurika yose cyangwa ku isi yose. Ahantu atandukanye akajya no gutangaho ibiganiro. Yego, ariko impamvu bamutumye babanza kureba ngo iki gihugu u Rwanda ubwacyo cyo akinyishije nk'iki, ibyo yakoze ku Rwanda noneho wava mu Rwanda ukareba no hanze y'u Rwanda igihugu ufata nka South Africa, abasirikare bamaze kuyishyira ku murongo, wajya muri Zambia ugasangayo, wajya muri Sudani ugasangayo, wajya mu gisirikare ugasanga igisirikare gifite kiri disipurine, wajya muri polisi ugasanga ni uko, wajya no mu baturage basanzwe, wajya mu nzego zose zitandukanye, wajya mu buvuzi, wajya mu burezi ugasanga igihugu kimaze gutera imbere. Yego, noma rwose kuko bayakubita bareba umuyobozi w'icyo gihugu, bigatuma rero u Rwanda rushaho kugira ishema. Noneho urumva rero bari niho bahera bamutinya rero. Yego, urumva rero wa mugani iyo utinya umuntu rero biruga umuvuga, kandi rero icyo baribeshya burya iyo uvuga umuntu cyane aho urimo no kumwamamaza kuko bituma abantu bashaka kumumenya noneho cyane. Yego, noneho bajya bagasanga bavuga wowe urimo gukwirakwiza ibihuha. Birumvikana, wa muntu ari umunyabigwi. Rubego nyine yavuzweho nyuma y'uko nanone mu iriya minsi yari yagiye muri Amerika, bakavuga ko ngo yari yabanje kugera mu Rwanda. Urabona iri tiku rishingiye ku kijyo kwibasira Ruberwa? Aho yabumva nyine kuko Ruberwa amwibasira kuko nawe avuga ururimi rw'Ikinyarwanda, ni umuntu watangije iriya ntambara yakoranye na Kabila muri ASDL. Yego, aba muri CB, aba na Visi Perezida, visi perezida wa Kongo. Uyu munsi ngira ngo ni umusenateri. Yego, ariko urumva ko bava mu kukingo na dekararasiyo akora nini, bakumva ko uyu munsi wenda kubera ko Mventura yavuye kuri SNDP-CNDP yavuye nawe, bakumva ko n'ubungubu bakiri inyuma yabo. Yego, ariko nawe bihuriye na mba ushaka kubihuza ariko ntawe bihure na mba. Buriya iyo baza kuba bari kumwe nawe mu Mberetore na mbere yuko natangiza imirwano cyangwa za SNDP baba baravuye i Kinshasa bo nababinze Makara cyangwa n'abandi bariyo bakaba baraje Makara agace kuki bagumyeho kuba yibasirwa n'aba bamuhizi n'ubundi bari basanzwe basangiye igisambo. Umuhizi we ni igisambo, babe na kumuhizi umuhizi ni igisambo, ntabwo ushaka no kumutsinda aho bintu rero rwose. Yego, kubera ko bene wabo yirirwa abagambanira kandi bizarangira nawe niba njya kumubwira ntuzambabarire uve i Kinshasa uze i Goma gatore no kumara umara iminota icumi uri ku muhanda mu burusheti abanyekongo. Ejo bundi baragize bamwimye umwanya, ubu igisigaye nyine azisanga yabuze inzira, yabuze uburyo asubira iwabo. No mu gihe cy'ishyamba ngeze kumufunga amarasi iminsi nka 15 nawe ubiremerewe iki? Urumva rero iranginda nyine ariko kandi banamugaruka. Urakoze, reka dusoreze aha ngaha, tugushimire cyane, dushimira n'abakomeje kudukurikira umunsi ku munsi, batwereka ko tuba turi kumwe kandi ibyo tubagezaho bibanyura. Urakoze cyane. Urakoze.